you feel better. I hope you feel better ever you are. Yes, nibyo byumvishe neza. Twagarutse muri studio tukugezaho amakuru agezweho muri Rayon Sport. Ese nayahe umukinnyi ukina hagati mu kibuga Kanamugire Roger agiye kuba umukinnyi w'umusimbura wande na wundi ni Yusufu Kagoma. Ibiganiro begeza kure ikipe Rayon Sport igiye kumutanga amafaranga menshi kubikomeyera umukinnyi w'imyaka 23 ukiri muto mu kipe Rayon Sport. Kanamugire Roger yagaragaje urwego rwiza ese umutoza Julien Mete aramwishimira, ariko Yusufu Kagoma we ararenze, afite karite irenze iyi y'umukinnyi ukina kuri nomero 6 muziko ari Majaliwa wahakinaga. Rero ikipe Rayon Sport yashatse abakinnyi bakomeye harimo na Niyonzima Olivier Sefu bivuga ko azajya akina ku 8, noneho hano Kanamugire Roger uzajya usimbura uyu kuri nomero 6 ariwe Yusufu Kagoma akaba yaje. Yes, nibyo ni ibintu byiza cyane, ni amakuru meza kuri Rayon Sport. Umukinnyi wa Rayon Sport nawe yagize icyo avuga nyuma yuko n'ubundi agomba kuza mu bakinnyi bagiye kongerera amasezerano muri Rayon Sport. Tugwaye ikaze mu ngingo ziremereye zigezweho muri Rayon Sport. Turaza kwibanda kuri byinshi. Duhe subscribe imbaro bwa mbere ubanye natwe uzajya ubona amakuru ari muri Rayon Sport. Yes, umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport w'imyaka 23 ari ku mwanya we wa kabiri muri Rayon Sport yagezemo avuye muri Heroes wamwita Kanamugire Roger. Benshi bemeza ko ari umwe mu bakinnyi bafite ahazaza heza bitewe n'imikinire ye kabisa, ntabwo wabishidikanya. Mu gihe Majaliwa wagize ikibazo yabaye akabye uyu mwanya, byasaga ngaho arimo kumenyera ukubera ngo akiri muto. Niko kantu ikipe Rayon Sport yarebyeho ravati uyu nta twamutakaza gutyo gusa, kandi n'ubusanzwe yagiye adufasha kubera Rayon Sport ngishaka abakinnyi bafite experience iteye ubwoba, ndetse ngo bitabiriyeho n'imikino ya CAF Confederation Cup. Uyu mukinnyi Yusufu Kagoma we yarayitabiriye akina muri Singida Big Stars hari mu gihugu cya Tanzania, hari hejuru cyane. Nyuma yuko yanyarukiye mu Burundi gafe yaringa kubera Majaliwa azanye ibibazo bidashinga bya fake, Rayon Sport yafashe umwanzuro kuba igiye kumutanga amafaranga menshi uyu Yusufu Kagoma, ubundi sigarana n'uyu musore Kanamugire Roger. Ku mwanya we hari abandi bakinnyi ba Rayon Sport ifiteho kandi bafite amazina barimo n'abanyamahanga nka Majaliwa nubwo yivumbuye atakiboneka ku kibuga. Mu kiganiro ikinyamakuru gikomeye kiri hejuru cyane cyagiranye n'uyu Kanamugire Roger nyuma yuko ngo yumvishe amakuru avuga ko adashobora kuza abanzamo nk'uko mwabibonaga, yaranakabye uyu mwanya w'ikipe Rayon Sport. Yaje kugirana ikiganiro n'iki gitangazamakuru agira ati ikintu cyamfashije ni inama z'umutoza, ibyo yangiye ambwira nanjye nkagenda nkosora. Ikindi ni ukwigirira icyizere, niba guhaye umwanya akagushiramo ugomba gushiramo imbaraga zawe zose kugira ngo witware neza. Nibyo byamfashije gukora cyane ndetse mukabona umusaruro mwiza muri Rayon Sport. Bavuga ko abahanga muri sport bavuga ko uyu midfielder mu ndimi z'amahanga ukina kuri nomero 6 Kinyarwanda bakunze kubita abakaseri,
iyo afite ikibazo mu kurekipira imipira ndetse no kuzigabura, aha niho ikipe bayifata bakayikubita nk'umwana muto. Niho usanga posisiyo babaruhije, banavuga kwiharira umupira kw'ikipe muri gukina. Ibyo bibagiraho ingaruka kuko iyo wihariye umupira yumvikana neza ko amakosa bari buze kubakoreraho mwebwe mwihariye umupira bashaka kubambura uwo mupira ni amakosa menshi cyane. Ushobora kuvamo occasion za kufura, koroneri, penalite n'ibindi, cyangwa hakaza espace kubera mu gihe mutatana babavanga mu mutwe gasanga bakubisemo igitego. Bivuze ko rero iyo mufite aba bakinnyi bibandwaho, nubwo umusaruro wabo uba utagaragarira mu bitego nk'uko bamwe babyumva, ko kugira ngo ibitego biboneke nibo baba bakoze cyane. Uyu umukinnyi ni nawe ushobora gutuma ikipe yinjizwa ibitego bikeya cyangwa ntibyinjizwe, kuko afasha ba myugariro, ndavuga aba defenseur. Aha niho hagaragara umukinnyi urenze. Rero Sport yafashe umukinnyi muri shampiyona ikomeye, shampiyona irenze hara mu gihugu cya Tanzania. Singida ni ikipe nziza kuko iza mu makipe ane ya mbere yitwara neza muri kiriya gihugu. Urumva ko gusohoka muri CAF Confederation Cup ijya ibikora. Uyu mukinnyi akaba yarakinnye imikino ebyiri ya CAF Confederation Cup. Rayon Sport yamuhaye icyizere ndetse igiye kumutangaho amafaranga menshi cyane. Kanamugire Roger avuga ko nta kibazo we abifiteho, ahubwo agomba kuza bagafatanya. Ni nyuma y'uko babonye ko hari amakuru agiye caracara akomeye ndetse ari riyo yemeza ko Rayon Sport igiye kuzana umukinnyi noneho confirmed muzi byemejwe, birangira bavugishije uyu mukinnyi. Kanamugire Roger avuye mu ikipe ya Heroes akaza gufasha ikipe ya Rayon Sport. Aracyari muto, afite imyaka 23, ariko uyu bagiye kuzana afite imyaka 27 y'amavuko, akina muri Singida Big Stars. Asante sana.